mpamvu tunaniwe nuko tutazi gusenya ibicaniro ku munsi ku munsi. Ibiri muri wowe Kristo ari muri wowe ahora kwereka ko ibyo ufite ari byo bya mbere. Kuko ahora ari uwa mbere mu buzima bwawe. Ukagenda uhura n'umuntu ngo bakumakiye neza ngo ushanga umukobwa ngo twigana make. Amakire yangaye bitanu duhite tujayo. Nataye abantu bose mu nzu njya mu cyumba. Nateguye mu mbona. Nateguye ariko mfite bibiliya. Amena nateguye ndandika imirongo mu mutwe wanjye noneho mukanya hari ukuntu ushyira akabika haka kabura noneho muri agenda nayo ntinze ari umudoka ndikureba ariko ibintu byose nateguye biri muri njye ndabanza mvuge ijambo umwuka wera yavuganye nanjye ubundi ayo njye nateguye araza amena kandi nzi ko ari umunsi mwiza kuri njyeweho biraza kuba gahebuzo kuko njye n'inzu yanjye turi hano. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ubushize ndaha narabibabwiye. Kuba ku gicaniro cyo gufata imiryango ni ibintu bikomeye. Mu gitondo nibwo nari ndi kubwira umutware wanjye nibona mwumbwira nti aho tugiye bafite misi yo kutagira divorce. Ah, kwako ngo byose. Ni ikintu gihanganye. Ariko icyo kintu muri kumva gikanganye ni nacyo impamvu abantu bumva gikanganye nuko ari cyo gifite imbaraga. Haleluya. Nimwe Imana yigeze yambwira ngo Debo njya nkunda icyo kintu buri munsi nkunda kwivuga nkunda umuntu wihanganira iby'isi ibona ko bidashobora kwihanganirwa. Haleluya. Umuntu wiha umuntu nakubwira ngo ibyo bintu urabyihanganiye ubivamo ujye uvuga ngo nakoze ikintu gikomeye. Haleluya. Icyo kiba ari ikintu gikomeye. Imana yaransanze ni gusenga nimo nabaza ku mana umuntu ukunda meza te ni umuntu urara yicaye ni umuntu utanga ibifaranga byinshi kuko njyewe mu gukizwa kwanjye nakijijwe mbaza Imana kandi n'uyu muntu utandaye cyayibaza nayibwiye umwana wanjye akimbaza nawe ndacyakubaza ntabwo nzareka kukubaza kandi ntabwo nyibaza ngo se ngo imvura iri bugu ibyo ntibindebe yagwa itagwa ntinyagira. Amen. Mba nyibaza kugira ngo ndusheho gukora cyane ibyikunda ndusheho gukora kugenda cyane nk'ubu uwo munsi rero mfata umunsi wo kubaza ku mana ukunda nde cyane Imana iranganiza irambwira ngo ukora ibintu abantu batabona ko wihanganira sore umuntu wihangana ibyo abandi babona ko bitihanganirwa. Haleluya. Amen. Duriya rupfu umwami wacu yapfuye nta muntu mwisi kurwihanganira nta ubaho ni Imana yonyine wihangana ikintu abantu benshi batakwihanganira si wowe ubishoboye ni Imana ibaje muri wowe ikabigushoboza. Haleluya. Rero iyo bavuga ngo agrongo ngo twebwe ngo ntabwo ingo zisenyuka. Mujye muvuga muti dukora ikintu gikazi. Dukora ikintu kinyeganyeza ubwami bwa Satani. Dukora ikintu gisenya ibicaniro. Haleluya. Mushobora kuba muri abantu bake gutya ariko muri abantu benshi. Biravuga ngo mugaragara nk'abatariho ngo ariko mutungishije benshi. Reka dusome ubutumwa umwuka wera yampaye mu Baroma. Mu Baroma, haleluya, Abaroma igice cya kabiri, duhere ku murongo wa gatanu, haravuga ngo, tura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa, babishakisha gukora ibyiza badacogora. Izabitura ubugingo buhoraho. Ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice, nibumvira iby'ukuri ahubwo bakumvira gukiranirwa izabitura umujinya n'uburakari n'amakuba n'ibyago nibyo izateza umuntu wese ukora ibyaha uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki 10 ariko ubwiza n'icyubahiro n'amahoro nibyo izitura umuntu wese ukora ibyiza uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki kuko Imana itarobanura ubutoni. Haleluya. Amen. Uyu munsi tuje kongera gusana igicaniro cyangwa se kongera kugirana ubusabane n'Imana. Igicaniro cy'Uwiteka kiza ku muntu ufitanye ubusabane n'iki? N'Imana.
nicyo bita igicaniro iyo uje kugisana rero ubuje kongera kugirana ubusabane n'iki n'Imana haleluya naho twaganira aya magambo twarangiza tugataha umwuka wera nzi ko yaza gukora ibikomeye muri twebwe amen haleluya uyu munsi hari ibyo kugira ngo icyo gicaniro tugisane hari ibigomba kubanza bigasenyuka amen hagati yanjye nawe hari ibicaniro biri busenyuke haleluya haleluya igicaniro hano ijambo ry'Imana yavuga ngo twinangira imitima nta muntu ushobora kumenya ubuhanga bw'Imana ngo amenye imbaraga z'Imana ngo amenye gukora kw'Imana haleluya ngo amenye ubudahangarwa bw'Imana ngo yinangire umutima haba hari ikindi gicaniro kiri muri wowe amen haleluya iyo wumva abantu ngo umuntu ari muri gereza nta bantu muzi bihanira muri gereza kuki ariho yihanira hari abandi bazimu babashaka kumwangaza yageramo akahurira n'imbaraga z'Imana nagaba yereremwe ashaka kwigomeka ku gihugu ahubwo hari ibicaniro biri muri we ashiduka byamugiyeho amen haleluya na muntu buriya n'abana bose mwumva ngo bariba ngo bakora iki hari ibindi bicaniro haleluya iyo wageze imbere y'Imana rero amen iyo ugiri ubuntu bwo kuvuga ngo ngi imbere y'Imana nukugerayo ukiyorosha kuko hari ibicaniro bitubwira ko ibyo turimo ari byo nyamara atari byo ibicaniro bitubwira ko turi mu kuri nyamara atari ko haleluya rimwe na rimwe ijambo ryaza ku buzima bwacu tukarihinyurisha ibyo tuzi cyangwa ibyo twibwira tukibwira ko ijambo haleluya ijambo ritareba twe ariko ijambo ryose uko rije riza rije kureba rije kubwira ufite amatwi haleluya kandi ntabwo riba rikeneye kujya muri logique amen haleluya hano rero niki kiri budufashe niki kiri budufashe kugira kongera gusana igicaniro hari ijambo riri muri Yohana riri mu ryo naye nateguye Yohana 15 hano ku murongo wa 5 haravuga ngo ni nge muzabibu namwe muri amashami uguma muri nge nange nkaguma muri we uwo ni wo wera imbuto nyinshi amen umumaro w'ibindi bicaniro bitari by'Imana nibyo kurumbya imbuto ziturimo amen mu kuremwa kw'Imana mu kudutoranya kw'Imana mu kuducungura kwa Kristo yadushyizeho kwera imbuto nyinshi umuntu wese yahinze umurima agateramo ibishyimbo ashaka gusarura imifuka myinshi uwateye indabo akeneye ko zishisha zere indabo nyinshi haleluya Mana ishimwe rero iyo hagize uburwayi buza mu bishyimbo bugambiriye kutagira imbuto nyinshi iyo rero uburwayi niki ni ibindi bicaniro bitwinjiriramo bije kurumbya kuko Kristo yaravuze ngo nimuba muri nge yego niwe ndavuga ngo ubusabane ubundi nicyo gicaniro amen nimuba muri nge nange nkaba muri mwe nibwo muzera imbuto nyinshi niyo mpamvu bamubajije ngo se ko tubona ari benshi tuzababwirwa n'icyo ati ni imbuto gusa haleluya Imana ishimwe aravuga ngo kuko ntacyo mubasha gukora haleluya kuko ntacyo mwabasha gukora mutagize mute mutamfite amen nacyo mubasha gukora mutamfite Imana ishimwe haleluya iyo uje uyishaka kongera gusana igicaniro ukubita hasi ibikurimo mu yandi magambo umera nk'uwapfuye ukarindira izindi mbaraga zikuzura nibwo ubasha kwera imbaraga nyinshi ko biravuga ngo nacyo mubasha gukora mutamfite hari igihe nge Debora navuga ngo ndi umuhanga mu kubwiriza ndi umuswa cyane ariko
igicaniro cya Kristo cyatse muri nge njya mbwiriza nabahe bakumva haleluya hari giye wavuga ngo iriya nzu n'imbaraga zawe zayubatse nta buhanga ugira bwo kubaka hari giye wavuga ngo urugo rwiza ni uko wihangana hari abihangana rwananiye hari giye wavuga ngo abana beza ufite ngo nuko wishyura ahantu ishuri ryiza hari abana biga mu mashuri ya bitanu barusha bawe discipline Ushobora kwibwira ngo boss impamvu gukunda nuko uzinduka cyangwa witwararika hari abandi bakererwa akunda kukurusha Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo rero ntacyo mwembwe mushobora gushobora ntacyo mwabasha mutamfite Niyo mpamvu uri busana igicaniro nuko uri bwakire ko ntacyo washobora utamufite haleluya Icyo kigutera gusana igicaniro haleluya wongere ugirana ubusabane urongera kumugira gute urongera kumugira uwa mbere mu bintu byose Nuri burebe ibyo atarakora ahubwo urareba kuriho kubera we Nuri burebe ibyatinze kuko ntiyatinze ari muri wowe Nuri burebe bagutaye kuko baragiye ariko we muri kumwe Nuri burebe nta kintu uri burebe ko nacyo ushobora utagize ute utamufite Amen Tumwongere icyubahiro uyu mwana Gira umuntu uri kumwe aho nacyo washobora utamufite Hallelujah. Mpamvu abantu b'ibihangange bagwa nuko hari aho bageza bakagira ngo nibo akabavamo. Hallelujah. Muri bo hagatangira kuza igicaniro cy'ubwibone, hagatangira kuza igicaniro cyandakomeye, hagatangira kuza igicaniro cy'abene wacu nibo banyicaje aha, hagatangira kuza igicaniro cy'amafaranga, hagatangira kuza ikindimi, wamubaza ngo se aka kazi wakabonye gute ngo du speak, hey baba we data we, wamubaza uti se byagenze bitateraziranye na bene wacu. Wamubaza uti se byahinze bitati yitaye niyo yantambakije ariko akirengagiza ko hejuru y'amataye n'amafaranga na speaking na what na whatever hari Kristo amen ugasanga Kristo yaje inyuma amen nta gushobora guteboza diplome ngo yemerwe Kristo atakuri imbere haleluya Wagera mu kazi ukabwira abantu ngo nuko ari nge wari ufite amanota menshi kwirengagiza abayafite bakurusha bari mu gitaka Haleluya Niki gitumye sabantu nk'ibyo avuga mukozi w'Imana bataza hari ahantu bageze mama hari ahantu bageze aho ahantu hose Bibiliya yitubwira batatu batatu ahari batatu no mu muhanda hari group y'abantu batatu Kristo arahari Haleluya. Iyo watangiye kurebera itorero mu mibare wahirimye. Mugabo witwa Dawidi, haleluya. Haleluya. Muri we hazamo ikindi gicaniro ngo atume umugaragu ngo agende ubare abantu b'Imana. Genda ubabare. Aramubwira ati umugaragu reka reka kuba Imana yazanye hikube ati ng'uburakari. Undi ngo ajya kubaragaruka mubwira umubare. Bibiliya ivuga ngo uburakari bw'Imana buhita bumanuka. Wowe urabara abantu utaremye. Uburakari bw'Imana bukiza ngo bimutumaho ramubwira ngo hitamo mu bihano bitatu haleluya abo icyo ni igicaniro cyo kumva ko nkomeye mbanze ndaza mu nama amaze kumenya abahari ni mumara kurangiza kuramya mumbwire materane yatangira asanga saa 5 mavuta na yururu ku muriro watse ndaza byo ni ibindi bicaniro haleluya Batise kanaka mugenda na turwego ntago rwangera ukiri hariye. Byo ni ibindi bicaniro. Tubara abantu yo twicaranya simfashwe. Icyo ni ikindi gicaniro. Eh, mubwire ngo impande zawe haruzuye ibicaniro. Bantu bagenda ni bicaniro mu nzu z'Imana. Haleluya. Abashumba twaratewe twibatsa ibicaniro umuntu akaza mu rusengero bakamuha kuyobora gatuti ngo nuko ngo ayobora muri ministeri. Ninde wakubwiye ko yasigiwe ibyo ni ikindi gicaniro uzanye uzanye igicaniro cy'ubwibone bwabwibone afite mu kazi n'amatiku n'icyo bizanye mu nzu y'Imana winjije ikindi gicaniro haleluya
kumbi nubwa yobora ministeri niwe musikaho kubabarira mwisi y'umwuka. Haleluya. Ugatangira ukumva ngo kanaka yasambanyije abantu ukabura uko umwirukana kwe n'utanga icya cumi cyinshi. Haleluya. Ubu nabonye noneho ibi byaje bya YouTube mama. Umwana wambara nabi ntakiririmba, icyo ni ikindi gicanira. Bana b'abakene baragowe bari gutuma ngo kamera zitareba style. Kubera ko hahora hari ama style. Ntabwo umwana w'umukene azi makeup. Yabuza yarya sarabona makeup. Icyo gicanira umwana w'umukene akajya aririmbira inyuma. Kubera ko uniforme bavuze idahari. Haleluya. Ibicaniro mwabantu umwe ni kuki Kristo atakiza mu materaniro ni bicaniro biriyo ni kuki Kristo atakiri mu rugo ni bicaniro biriyo mu rugo rwawe hari abagomba kubasura ari n'abatabasura hari urwego rwanyu hari n'utari urwanyu byose ni bicaniro mane shimwe niyo mvu Kristo yavuze ngo nimuba muri nje iyo wabaye muri Kristo ukicomeka muri Kristo ntushobora gufata charger ngo ushire muri ria nuza please ngo ni arangije haza amazi haza umuriro icometse haza umuriro iyo ucometse battery yawe irongera ikagira gute. Haleluya. N'abantu bangaye baguhobera amahora kuzura muri bo. N'abantu bangaye muhindura muhura ibiganiro bigahinduka. Ugendana n'umuntu wamubwira uti Imana izadutabara ngo ubwo urabona izacahe nyumvira icyo gicaniro. Twicaranye n'abazimu gusa. Haleluya. Aturi wa musore wagukunda. Wacu se ntabwo buriya bwoko buhagera. Ubwoko bugere iwanyu ni ubuhe kuko turi muri Kristo Yesu ducometse twese turi abana b'Imana ugasanga uko wajyanye mu rugo ubwoko wajyanye mu rugo igituza wajyanye mu rugo taye biragucanze. Imana ishimwe. Haleluya. Reka tuyihe icyubahiro Imana. Niki kigenda kirema ibindi bicaniro bene data muri aha ni ikintu cyitwa icyaha. Nusoma iyi titiri iravuga ngo n'Imana itarobanura kuki? N'Imana itarobanura ku butoni. Aho iravuga ngo uhereye ku mugira icyo ukagera ku muyuda ntabwo irobanura. Uhereye ku mugufi n'umuremure, uhereye ku wize n'utarize, uhereye ku inzobe n'igikara, uhereye kuzwi n'utazwi. N'Imana itarobanura ku butoni. Icyazanye kurobanura ni ibicaniro. Icyazanye ibyo bindi ni icyaha. Amen. Haleluya. Hari ibyaha twahagaritse by'ubusinzi, by'ubusambanyi, by'ubuhehesi, ariko twasigaje iby'ubwibone, byo kurobanura ku bantu. Ibyo nabyo ni ibyaha. Kristo ntiyaturobanuye ajya kumena amaraso, ntabwo yavuze ngo Abagiriki n'Abayuda, ntabwo yigeze avuga ngo barebare n'abize. Yarahagaze ku musaraba aravuga ngo bose datu bababarire, ariko twebwe twaremye igicaniro cya hano na hano. Cha hariya na hariya, cha bariya na bariya. Haleluya. Mana tugire neza. Imana ihamagare n'imbaraga zayo. Wongere wicomeke muri Kristo. Ubwire Imana ngo uyu mugoroba ibindi bicaniro byari byanyicometsemo bisenyuke. Ibicaniro bitwicomekaho ryari. Iyo twahuye n'izindi nshuti hari igihe bazibiducomekamo. Abo dukorana hari ibyo baducomekaho. Abo twirirwana hari ibyo baducomekaho. Uyu murapetana ugashiduka ari icyo yagucometsemo. Uriya mugendana hari ikindi nawe. Kubera iki? Niyo plizi kwegereye. Niyo sharijeri muri kumwe. Haleluya, haleluya. Niwe wawe uri hafi. Ugasanga rimwe na rimwe hari ubwo umuriro wagushiranye ukamwicomekaho. Wamwicomekaho akagucomekamo intege nke. Kagucomekamo icyaha. Kakwicomekaho ibihe bihebize. Hano rero avuga ngo n'Imana itarobanura ku butoni. Uhereye ku Muyuda ukagera ku Mugiriki. Niyo mpamvu tuvuga Imana abantu bagatangara ngo uriya yayivuga atayivuga. Haleluya. Amen. Impagarika imbere y'abantu niyo itarahagarika uwizo Sunday school. Amen. Ndebera akamushwaraho. Mana ishimwe. Siko bimeze. Kubera iki ntirobanura ku butoni. Amen. Hari uwize teoloji ubwiriza nkagira ntya. Hari n'ubwiriza arize teoloji umva ntazi ibyo avuga.
hagira ubanura ku butoni uwa yicometseho yose amen haleluya imana ishimwe cyane haleluya haleluya ngo ari ku muntu utazaguma muri we azajugunwa mu muriro azagumujugunwa hehe bene data turi mu miriro niyo mpamvu ubona twashize indwara turi kurwanza idashira iyo ni miriro ubukene buratwishe ibintu ubukene buraza ukumva burakotsa maganya ntonganya induru mu rugo haleluya nduru he kusanga hari ngujyamo ugasanga umugore n'umugabo ntibumvikana aho umwe ashyira igikombe n'undi ntahashaka unyumvira ibicaniro jewe nanga uburyo abyuka kuraho rido gicano kikavaho ugenda womboka haleluya ibicaniro haleluya kabyuka ibintu kabisasa kubera iki kubera aho rya jambo mbwire yari ndi umwami wacu amaze kuvugana natwe mu Baroma amen birinde cyaha amen iyo rido umva iyo rido bakuyeho iha ugira ngo se rido urayireba gutya gusa uhita wawo mvukuntu kubera iki igicaniro kirakwatatse dayimoni nyuze muri rido yataha nimugoroba umugabo agasanga abantu ngo umunsi wa mbere gicaniro kirakwinjirira mushuti wawe kwa ko mutavuze ikintu kimwe wabona telefone ya nawe sikagarewe jejeze baho kandi ntaraho ariko aho wicaye aratwerwe gusa siko murumva ukuntu ibicaniro bibi murumva ibicaniro neza neza igicaniro cy'ubumana kiraje uyisumuhe urutwe Yesu atamuhaye n'urutwe rwe neza neza ugahita umukuraho kuba ari umwana w'Imana witumbwira ati harakaraho ntesha umutwe gose injije iri hari umugizi injije uratewe igicaniro kirakwinjiriye haleluya Bibiliya ivuga ngo ibyo biba nibyo usarura ukuvuze ngo iri yanjije hari aho nawe bahise bayikwita haleluya niyo mpamvu abantu bacometse muri Kristo ntago bwira bakira abakiranutsi iyo bwira wumva uri umukiranutsi ufite ahandi ucometse amen kuko iyi si no gutinda kurya udasenze no gukiranirwa no kubyuka ntubwira Imana ngo urera no gukiranuka no kugenda utabwiye umuntu ngo yesa nama iyo uri mucometse muri Kristo haleluya haleluya wo guri kubwira abantu ngo yesa agira neza iyo wamucometsemo umuntu arakubwira tumeze utukahita umubwira uti ndamahoro iyo wamucometse umuntu aguhamagara uri bize ugahita umubwira uti please ndi bize ho gato haleluya iyo ucometse muri Kristo bose arakubwira ati gicucu caho ugahita umubwira amahoro bosi ariko iyo umubwira uti nawe ujye shosho gusa ngo nukwesero nkoresha uri cyocyo nawe kandi ntuwa menya ngo wacomotse wagize ute birakwiriye ko ku munsi ubyuka wajya kuryama ukabwira data ukamubwira uti ndaje senya ibicaniro bindi byanyicometsemo wajya kuryama uti bishwanyaguze maraso yawe wabishwanyaguze ahari byinjiye ndi kurya ahari byinjiye muri ziranshuti nirirwanye nazo ahari byinjiriye muri YouTube niriwemo ahari byinjiriye muri internet ahari byinjiriye mu byanyuze mu matwi ahari byinjiriye mu bigambo navuze ariko nongeye kwinika mu maraso yawe ibyo bicaniro nibisenyuke nibishwanyuke urarane igicaniro cya Kristo ucome ke muri we ube muri we nawe muri we iryo joro arongera gucaginge uraza kubyukura umuriro
urabyukira mu muriro urabyukira mu mashimwe urarara mu nzozi zera urarara uri mu rugendo rw'abisiyoni urarara urota iby'ubwami kubera iki kubera ko waraye usenya ibindi bicaniro usigarana igicaniro cy'umwami wawe haleluya mpamvu tunaniwe nuko tutazi gusenya ibicaniro ku munsi haleluya Imana ishimwe. Haleluya. Tumuhe icyubahiro. Bibiliya itubwira umugabo witwa Baraka na Balamu. Amen. Balamu abwira Baraka ati ngwino. Ubu bwoko ndabona burushijeho kugwira. Ndabona burushijeho. Umva, iyo ucometse muri Kristo, gutera imbere kwawe bije n'abaturanyi. Uziko ubangamira umuntu guhemba ngo cyanyamenye ngo rero kuna genda no kuna hembwa truwase kandi wahembwa miliyoni ko be ukubika murya yaza mu nzu yawe agasanga udusheze twawe twamacu ikintu duteguye wishyiriye uturabyo twaturamiri bikamurya kandi we hari bivaze bya truwase haleluya amen umuntu agaparika vewiti rwose narindi kumwe n'umutware wanjye tunyuza ahantu ku rumodoka rwa 180 barimo bararusukamo essence ntidukomeze yakiri furutanga kandi humva ukuntu turabazungereje ibazi 180 akacu kamake kariho karavuduka kuzuye haleluya hari abantu bangamira umuntu agabatari kwa mukobwa aho uri smart se si bya bibiri biramubangamiye birababangamiye abantu bakabangamirwa haleluya ababisiraheli bariryamiye umwami ufite byose arabangamirwa tubura bwoko burushiyeho kugwira buriho kugwira kandi ari impunzi buriho kugwira budafite uburara buriho kugwira buri hanze umwami biramubangamira haleluya iyo ucometse muri Kristo ubukene bwawe bubangamira abakire haleluya baratangira bakakwibazaho batari ko ahora aseka ate ntanzagira abantu bakira haleluya amen mubwire ngo senye ibicaniro cyangwa abazimu haleluya amen amen haleluya amen munyaganyeza umubwire ngo wabisengure ukuntu bazungerera barwari sereri barwazi sereri haleluya umwami arabangamirwa arabangamirwa havuga ngo abantu ko barusheho kugwira abantu ntacyo bari bamutwaye ariko kugwira kwabo aba bantu ntibahinga nta konte bagira babyara gute umuntu ugasanga yababajwe n'ukuntu ngo uhore ubyara ukajya nta guhekera nta guha igikoma nta bagufasha ninjoro urarurira nabo ugasanga biramubangamiye ngo ariko wabuze ubwenge akurereye bangaha aba bantu ko bahora bagwira haleluya amen impamvu batabona ibyo Imana yabahaye nuko muri bo harimo ibicaniro byinshi haleluya ijambo ry'Imana rivuga ngo Kristo ni byose iyo wowe ukennye ariko ukenanye igicaniro cya Kristo uba wumva uri byose nshuti yanjye iyo watangiye kwinjirirwa n'amaganya watewe iyo watangiye kwinjirirwa n'amagahinda watewe kuko uhantu wicaye ejo bundi siho wari uri amen ibyo bibazo uri guhangana byo ejo bundi si byo wari ufite niba watangiye kubura gukora kw'Imana ibindi bicaniro byakwinjiriye amen haleluya mwari muri kumva ukuntu mwinjiriwe nuko twinjirirwa haleluya amen mugabo wari mwiza kera uyobaye mubi warinjiriwe amen uyu munsi turaje ibindi bicaniro byose byatwicometseho bishirire tugiye kubishiririza tutabifitiye impuhwe niba Imana yara iyi Imana ibona bikomeye abazimu bakurushije imbaraga niyi garagara ntabwo ari wowe ugaragara buryo wowe ikigaragara biba byoroshye amen iyo ukigaragara biba byoroshye haleluya umubyeyi ugitaka igiseke bakitaramurya ariko iyo kimaze kukurya hageza ku umwana watakutese wamunigira mu matako haleluya amen Kristo baraho arabihorera tu
bafata urugendo bajya gushaka baraka arabihorera yego arabihora avuga ati mpa kuba bari abantu barancanye muri bo haleluya ubwo mwatangiye kubashotora ngo bagende indogo bitwaye baraka yonyine Kristo ajya kuvugana n'ibintu byose biramwumvira iraje ayihagarara imbere irahagarara itikora stop shebuje ati we atariko ntunkanga undi imbere kurusha imbaraga umbwiye ngo mpagarara kurusha imbaraga mbere yanjye wowe urahumye hano hari umuntu wamagaritse haleluya hari umuntu wamagaritse mwene data iyo wicomekanye na Kristo ajya kuvugana n'idena ajya kuvugana n'uwari guhaye ajya kuvugana n'uburwa ajya kuvugana n'uguhagurukira ajya kuvugana n'uwakwanga ariko iyo wicometse mu gahinda kariyongera iyo wicometse mu maganya ariyongera iyo wicometse mu bibazo biriyongera ariko iyo wicometse muri Kristo ajya kuvugana n'igitwaye ikibazo cyawe ajya kuvugana n'ikibihetse icyo nicyo niyo mpamvu tugomba gusenya ibindi bicaniro ukicomeka mu gicaniro cya Kristo gusa haleluya wowe wari bosi ari kundi imbere arakurenze kugeza ubwo Yesu yamwiyeretse koko indogo bikurusha kureba ndogo bikurusha kubona ninge wayihagaritse umva rero misiyo mfite ibikujyanye ndabizi simpindirwa nkubaza ngo urajyahe subirayo ujye uvuga icyo mvuze haleluya haleluya Kristo ajya aryama muri twebwe ibintu bitarakara munyaganyiza umubwire ngo igicaniro kiratuzi iyo bitarakara ariko iyo byakaze kiravuga ibintu byakaze kiravuga kigera aho utagera kicara aho utakwicara kisobanura aho utakwisobanura kuko uri muri wowe abera hose icyarimwe ajya abaho hari igisubizo bene data uyu munsi musabe asenye ibindi bicaniro byakwicometsemo amen wagumura amaso ngo urebe bicaniro byabarozi byanyuze mu biryo byabaterekera byanyuze mu byo batonge ibyo mu butaka ibyabene wanyu ibyabapfuye ibyabashika bicaniro byaho washatse yego ntago urabyuka nta muntu mwatonganye kumvura rakaye ntibirakubaho none se ko nta muntu warayakurakaje ntumva ko muri wowe haburimo ikindi gicane amen haleluya ntabwo uragenda wagera mu rugo ugasubira mu mibare aho washataye amafaranga ukahabura ariko ugasubira navuye aha mpita nkata kuri moto nayishyuye turuwasa hama nkomeje yakora alimentation naho nanyweye hokoka muye na Maria se hari cyo namuhaye nacyo mwitorero natanzeho bibiri andi siwe yagiye nibiraba baho igituma ibyo bintu wibagiye aho wabishyize ni ibicaniro bikurimo iyo Kristo ari muri wowe ntashobora kukwibagiza icyo yagukoresheje hari ikindi gicaniro cyaguteye hari gicaniro umaze iminsi utabaga udashiririza cyamaze kubyibuha gicaniro cy'inyatsi cyabyibushye cyo kwibagirwa cyabyibushye cy'uburangare cyabyibushye kubera iki wasenye icy'ubusambanyi ariko icy'uburangare ntiwagisenye wasenye iki icy'amagambo ariko icyo kuginyatsi ntiwagisenye haleluya kirigenda kibyibuha noneho ntabwo wayataye ahubwo cyakurushije imbaraga tangira kuyatanga hatari ngombwa iyo ari ahangombwa ntihakuvamo amen haleluya abari hehe ni umuntu wagusukiye icumi ngo kubera ko atakubabaje umuha bitatu none se ubundi ari kukubabaza se cyashinzwe kunsuka ugasanga tungusizeyo bitatu
umuntu ngo agutwaje amverope umuguriye ibirayi umuha igihumbi none se ubundi hari ikindi cyamuzanye iyo igicano cyasenyutse umuha ijana umuha akwiriye umuntu ngo ari kuri station ngo mama ye uraho uri mwiza mama ngo uko uvuze ngo uri mwiza ngo akira ngo igihumbi none se ubundi wowe waruzi kuri mubi iyo umuntu wajya kudoda yagukubita modeli nziza wibaza ko yakudodera Kristo atabishatse yagukubita modeli nziza ukamuha bitatu nayo wibagiwe aho yagiye wahura n'umuntu ngo sha ngo uduhiruka na kera 10 ni igicano kikwitambitse ngo gihe 10 wabyutse uri buyamuhe warya nashye ko uzahantu bivuye ngo ayayayaya ngo desi ngo nihandi nahaye Paulo nuko uwo Paulo ntiyavuye ku mana kuko iyo bari Kristo wamuzanye nicyo wari kubanza biravuga ngo Kristo ni byose kuba mufite ngo mbere na mbere habanje mu gihe icyo kintu kiremere reba ikintu kinini kiremereye wibutse nyuma wabanje kwibuka inyanya wibuka intoryi wibuka ibirayi wibuka icyo kintu kije nyuma ushobora kuba wagitanze bitari ngombwa Hallelujah! Ngira umuntu mutwarashize we. Muri twarashize. Ukagenda wahura n'umuntu ngo bakumakiye neza ngo ushanga n'umukobwa ngo twigana amaki. Amakire yanga bitanu duhite tujaye wavuye mu rugo ushaka kwimakiya. Ayo nuri buyibuke bayisaba yakurya pyu ikibikubwira mukanyu urava kuri makiyaje imvura nayo ngo ndaje pyiri. Nujya guhimbaza icyuya ngo ndaje pyiri. Yoo wibagirwe na mushwari ngo pyiya makiyaje pi ushaka hagiye bitanu ah makiyaje koko yugura tiro ya sengi sa cyantu wasa ukimakiya umubu ah ni hehe yagiye nugura n'umuntu ahita mama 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 kakanu kakubera urahira kwipima wabyutse uri buguriyo kanzu ugahita ugira gute wajya kuyibuka ugasanga eh iyo kanzu uguze nta nagonda kuyambara mu gitondo wenda uzayambara ukundi kwezi haleluya warufite venu isugura inkweto z'abana za sandari kandi ari kwishuri zo sandari uziko atazazijyana ntubona ko ari igicaniro kije kukunyaga kikugurishije inkweto zambara muri vakansi amafaranga ari kuba ari kunguka wowe uyaguze inkweto ugiye kubika Alleluia, alleluia. Quello che ho fatto è che ho fatto un'altra cosa. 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 Ntaguru ajya gusura umuntu ngo aguha amazi Kristo ari kumwe nawe umvura nyuzwe aguhe jimwe y'ubwoko bumunyurwe ngo ari kurashaka ko batakunyuza amijisho ukazarangiza imyaka ibicaniro byarakurushije imbaraga haleluya amen ibicaniro bikagira gute bikakurusha imbaraga ariko iyo wicometse muri Kristo amen ugura ukora ibifite imbuto zera ugendana na batatu bera mpamvu tuvunika nuko tugendana n'ijana kumbi 20 asigaye ni ibicaniro kwazarangiza umwaka urabizi uracyara umukobwa reka mba hari ibintu ngiyewe nyandeba mumbabarire sibyo uracyara umukobwa barakubaza ngurumva uzarongorwa ryari ngo myaka 5 iri imbere wabe uretse gutwerera gato azatwerera nk'ibiri imbere. Kamaga yabaho kayabaho kayaba uzajya gutwerera abantu barakwibagiwe. Singuci intege biterwa n'uko umeze. Sibyo? Ariko ugasanga umuntu ubuzima bwe bwose nta kuramya Imana kumuba ahora mu makwe. Ahora muri bride shower, ahora muri baby shower, ahora mu birori byaremwe n'isi. Icyo gusabana n'Imana n'ikibaho. Kubera ko watanze bitanu byawe eh
njeyo sinje wapi he nilipopitia nini sha ukajayo kubera ko watanzeyo bataza kurya nawe praya wiriyo ugira ngo sugiye yo kushimishwa nuko arongowe praya wiriyo eh ara hari umuntu twagiye nukuri ari umukire ahantu hamwe nagiye gushikira mu gihugu kimwe ntavuze umukire ngo yigeze no kuba mu bantu bo hejuru noneho kubera ko yakontribuwe mu giterane yarakontribuwe ku munsi bazagisoze ejo kuwa gatandatu harimo kurya noneho yari yarwaye yohereza isahani ngo yarakontribuwe isorori ngo mushyiremo ibyanjye narakontribuwe noneho na ndeba frigo iruzuye ndeba hehe iruzuye ibyo babyita ibiki bicaniro gicano cy'iki cyo kutanyurwa cyerekana ko uri umuntu urimo Kristo nuko wanabibahera ubusa haleluya niba uri bwohereza isorori ngo umunsi ntuteka ara contribute urimo ikindi gicaniro ntugiye mu bukwe kubera uri uyi nibatanyicaza imbere ibyo byose ni ibicaniro kanaka namugiriye mu bukwe ntiyabyishimiye cyo ni igicaniro yagiyeyo ntiyabihaye agaciro cyo ni igicaniro haleluya imana ishimwe amen gira umuntu muri kumwe ngo senye ibicaniro uyu munsi imana isenye ibindi bicaniro byatwicometsemo amen byatwigize gute byatwicometsemo haleluya gasanga barakubwira ngo niba utahinduye inzara ni byiza ariko ngo ntushobora gusohoka mu rugo hari n'abakozi b'Imana nzi ntiyajya kubwiriza ngo atabanje kuyoboye agakererwa ngo byari bitaruma eh kusanga nta natuvugisha aracyagira gutya ngo akigisha ngo daimoni ziragwira ibyo ni ibiki ibica ibicaniro amen byo ni ibicaniro mana ishimwe amen mana ishimwe amen abantu bafite imyenda y'amaterano yo kucyumweru niyo kwa uyitarebya neza ni igicaniro imana yo kucyumweru yo kwambere biratandukanye muna afite umwenda ibimbabwira ibicaniro ni mubirebere muri bira bintu ngo bazimu ngo abarozi muri twa harimo ibindi bicaniro kasanga umuntu yambaye udutenge tutameshe yambaye rukanzu rudafite gahunda ngo azambara ngo ihenze ngo kucyumweru imana yo kwa kabiri niyo kucyumweru biratandukanye icyo ni ikindi giki gicaniro umuntu twebwe abakozi b'Imana uzasuka rukuri bubwirize icyo ni ikindi gicaniro ndatanga ngo cyacumishyireho amazina birani bicaniro batuzaniye Bibiri iravuga ngo iki uku kuboko ni gutanga kuri ya ntikubimenye ubiza uto umuntu uze gusomera ope ni ibicaniro by'imiroho bw'ubusambo bwo gushaka kutumenya no kuturobanura bamenye utanga ijana cy'icya 10 n'uri utanga igihumbi bamenye uko babicaza naza mu gato n'uje ubona Deborah ni utanga menshi ajye imbere nibavuga inama bavuga ngo Deborah Solange Clotilde Clarissa mushumba arabashaka abandi bose abana ibyo ni ibicaniro byaturutse kuki byaturutse kuri bira bicaniro baremye byo kwandika kuri za envelope haleluya haleluya hagatangira kuza hari gahunda zo mwitorero kandi itorero ni iryande itorero ni iryande yes hari gahunda zireba bamwe abandi ntiziba Mvuko nabantu bazanye iki ibicaniro ba kandi mana yacu yatubwiye ngo sindobanura kuki ku butoni bantu baremye ibicaniro daimoni irabisigiriza kandi babyita gukorera imana haleluya amen nukuri simbye kuvuga izina hari ahantu nzi hari groupe nka 10 kandi mwitorero rimwe iri ni irya bakora ibi iri ni irya batanga ibi ntago wenda bavuga ngo ni irya baririmbye oya buri muntu nurwega tangamo harabagomba kuzarira muri Miricoline nabandi bagomba kurira Mariyote nabandi bagomba kurira mu ngo zabo kuse wabutanga 10 ukajya Mariyote se Mariyote harajya batanga desa ko rero uje wemera bo mu rugo mwumva Kristo ryatorero ryande
rya Kristo. Haleluya. Ndabarahiye bakaje na bya jambo bakarizana bakarisigiza ngo abo kubaho bubahe. Abo kubaho n'abarimo Kristo. Ntago bakubaho ari abagaragarira mu bicano by'amafaranga. Ntago ari abagaragarira mu bicano by'ubwenge. Nabagaragarira muri Kristo. Barazambuto ziri mu za Kristo. Haleluya. Tumwicubahiro. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Bene dati bicaniro ni byinshi. Hano tujya kuvuga ibicaniro twararaha. Ariko ibyo bicaniro hari giye abantu bavuga ibicaniro bakumva bya bindi byahe ngo nabarozi ngo nabarange ngo nabatwa ibyo byo twarabirangije. Turabisenya mu gitondo tukabisenya saa sita tukabisenya. Ariko ibyo kuri abantu bakubitoye ntitubisenye. Byo gukunda bamwe tukanga abandi ntitubisenye. Haleluya. Haleluya. Ibyo kubaririza n'utuni tubisenye. Ibyo kunegurana ntitubisenye. He? Hari abakristo nk'uko mwica yuhari uzi imunsi yaraye mu mwuka. Na shaye imunsi yaraye mu mubiri. Haleluya. Tugaragarira mu bindi ariko nge nawe uyu munsi turi gusenga. Dati ibindi bicaniro biducometsemo abizimye. Imbaraga zisumba byose zibishiririze. Imbaraga zisumba byose zibisandaze. Imbaraga. Haleluya. Zibisandaze. Ntabwo urajya ku mukobwa w'umunyarwandakazi ubizi ko se na nyina ari umunyarwandakazi. Wazagenda ugasanga yararongowe n'umurundi, sibyo? Wajya kumusura agahita akubwira. Turabazimanira iki? Fantikanye cyangwa inyogoga? Mugabo ndanezerewe gasha. Kandi urabizi ko waba ari hano hirya Satinsky cyangwa Nyaruguru. Yabitewe n'iki? Uwo batindanye. Nta kosa yakoze. Niko abyuka yumva umugabo avuga. Mama kanaka nzanira fanta inyogoga. None ko amazemo imyaka itatu nawe ntakivuga ikonje avuga inyogoga. Icyo kiri kucyumva? Kubera ko abo uwo babana amubwira ngo ndanezerewe mugabo uranshimikije kuko atinze ari byo yumva. Ntabwo yirengagije. Ntabwo muri aba diaspora maze twaza ariko karitsi yatuyemo ntikivuga ikinyarwanda. Yagaruka akakigoreka. Twe tukagira ngo arirata si yirase. Byamara mucanze. Byemera. Abaturanye nabo abacometsemo ntibakivuga ikiri direct. Yego? Nonaha umwana wawe n'umujyana hariya zagisenye. Azagaruka avuga ikigoye. Kuko abo bibakinana bavuga iki? Nonaha umwana wawe n'umujyana za Green Hills azavuga icyongereza cyinshi. Sibyo? Kandi wowe uvuga cya kindi cya so by the way. Ntabwo ari by the way. You know? Aragihindura. Sibyo? Kubera iki abo yiriwe acometsemo. Sibyo? Bishaka kuvuga ngo rero natwe abo twirirwana tujya tubicomekamo. Tugashiduka ari ibintu byahindutse. Byatewe n'abo twicometseho. Byatewe n'abo dugira gutya. Yego? Haleluya. Rimwe na rimwe ukabigira mu busirimu ngo nuko ucomekanye n'abasirimu. Banzure ko icyo gisirimu na Kristo kuri masirimutse. Amen. Tumuhe icyubahiro. Nta muntu urabona yavuye aha akajya kubwiriza iyo za Nyaruguru, sibyo? Agashaka kugenda yambaye nka Kigali. Kubera iki? Mama ibimucometsemo. Kandi umwami wacu yaravuze ngo uhereye mu Bagiriki ukagera mu Bayuda, sibyo? Kubera ko ubutumwa butagucometsemo. Iyo bugucometsemo usa naho ugeze. Nawe iyo ucometse mu busirimu ugendana ubusirimu aho ugiye hose. Ariko iyo ucometse muri Kristo usa nkaho ageze. Kuko Kristo uri mu cyaro niwe uri mu mujyi. Kandi niyo mpamvu hiswe mu mujyi handitwa mu cyaro. Niba ugiye mu cyaro usa nk'icyaro. Kuko kurimo ntago agaragarira mu myenda na makiyaje na produwi na wati. Agaragarira mu byo uvuga.
nutuma ubutumwa bubaha inkomyi kubera ibigucometsemo. Haleluya. Amen. Umuntu agaguruka n'agatambaro n'ingutiya ngo agiye Europe. Mama, mbara nk'aba Europe. Kristo ugiyemo nawe ni umuzungu, mbara nk'abazungu. Ushaka kugenda ujyane, baraguha imfashanyo y'imyenda. Ugasanga ufite ubutumwa buzima ariko wabutukishije. Kubera iki? Ntagushaka gucomora. Ibyuzi nibyo wemera ngo Kristo acomeke muri wowe. Avuga ngo nimuba muri nge. Amagambo yanyu akaba muri. Haleluya. Musaba icyo mushaka. Ntacyo mumushobora gukora mutamfite. Iyo ufite Kristo aguha ibyo abushyiriye. Iyo ufite Kristo uhindura urugo ntiruguhindura. Iyo ufite Kristo uhindura abantu ntibaguhindura. Iyo ufite Kristo utegeka amafaranga ntagutegeka. Iyo ufite Kristo uyobora icyaro ntikikuyobora. Iyo ufite Kristo niwihoma ku bantu baragushaka. Iyo ufite Kristo nubabazwa na byose kuko uri muri wowe ntababara. Iyo ufite Kristo nutinya urupfu kuko uri kuri muri wowe yararutsinze. Iyo ufite Kristo, haleluya, niwikundwa akaza kuko uri muri wowe warakundwa. Iyo ufite Kristo niwirata uri muri wowe wariyamamaza. Iyo ufite Kristo, haleluya, nagubabazwa n'ibyo mu nzu z'abandi urihagije. Iyo ufite Kristo nushaka gusa nk'abandi usa nk'uri muri wowe. Iyo ufite Kristo unezerwa uko umeze. Iyo ibintu byakurushije imbaraga byahindutse ibicaniro. Iyo uri kubona amakosa menshi ku bantu watewe ibicaniro byakuganjije. Kuko ubona amakosa wemerewe guca imanza ni data gusa. Iyo utabona imbabazi ku bantu watewe. Haleluya. Iyo urakaye umwaka muzima watewe. Kuko uri muri wowe ahora n'imbabazi. Haleluya. Tugiye gusenga. Tugiye kongera gusana igicaniro. Bene data, tugiye gusana ubusabane dufitanye na Kristo. Haleluya. Tugiye kubwira Kristo ngo manuka muri twe n'imbaraga. Usenye utababarira. Wigizeyo utababarira. Ujye mu mutima uzane itoroshi urushize imbaraga amatorosho yose. Uzane rakrete itariya umvu ikorope. Sukamo umugezi w'amaraso yawe arusha imbaraga ibicaniro bindimo. Haleluya. Ubwire Kristo utinjira mu maso yanjye. Koropa, koropa nibyo nabonye nkivuka. Koropa ibyo nabonenye ahandi. Koropa ibyo utashyize mu maso yanjye. Bwire Kristo utaye amatwi yanjye. Injirana, injirana umweyo urusha indi myeyo imbaraga. Kubura, kubura ibyanyuzemo, kubura. Haleluya. Gira Kristo ngo nicometse muri wowe. Njyewe Debora nicometse muri wowe. Umuriro ukurimo abari wunyakamo. Umuriro ukurimo urusha imbaraga indi miriro. Umuriro. Haleluya. Umuntu uri muri Kristo ararwara. Ariko umuriro uri muri Kristo ukamwatsamo ubuzima. Umuntu uri muri Kristo arakena. Ariko umuriro wa Kristo ukamwatsamo ubukire. Umuriro uri muri Kristo ukwatsamo kunyurwa abandi bashize. Abari umushomeri umuriro uri muri we ntutuma ashomera. Mana ishimwe. Haleluya. Nyankunda kubwira abantu ngo mu bagore ba mbere bakize ndi uwa mbere. Uko wabibona sinkuza ariko ntushobora kundenga. Nta ndenze muri iyi si. Haleluya. Haleluya. Kuko Kristo uri muri njye arusha ubutunzi ibyo mbona byose. Nabonye amafaranga cyaho. Bivuga ngo ntago amafaranga yanjye azahugeza. Nabonye abakomeye umunsi batibuka aho ntuye. Nambaye ibihenze nagendeye mu madege. Ariko umunsi nabonye Kristo narasinziriye. Umunsi nabonye Kristo narakomeye. Umunsi nabonye Kristo abantu baranyifuje. Umunsi nabonye Kristo izina ryarahindutse. Amateka arahinduka. Bivuga ngo ibindi byose zero. Kristo wanjye ni wowe butunzi. Buruta ubutunzi bwose bubaho. Haleluya. Amen.
nago umugabo n'abana bankunda kuko ndi umuhanga n'umugore uhambaye ahubwo nuko nsaba Nyakristo akagenda yemeza iby'imitima yanjye nkagenda nemera atemejwe n'umugabo nkagenda nemera atari uko ari abana nkagenda nca bugufa atari ubuhanga nta mama wanyigishije kubaka aransize 13 ariko nkagenda nubaka ko Kristo ari muri njye akanije ubwenge nkakwigisha kubaka none se ubundi ndakwigisha ibiyengeje ubundi se ndi ku muhanda ariko ugasanga abantu banyicaye iruhande ngo mbigishe urugo gusa urumva nakwigisha ariko Kristo ajya yicara muri njye nkarukubakira haleluya njya nshana umuriro navuga amagambo ukumva amakosa kandi ejo bundi ninjye wari umunyamakosa ku musozi w'iwacu haleluya njya ndodesha ibi bintu mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ati iyo moderi ni we fotora gusa ubu se koko ubu hari umuntu ubona iyi moderi yamucanze ni Kristo haleluya kera bindi bicanyo bikindimo se nari nzi ko ibere nk'ibya banyogokuru urumva nta muntu mbona warimbye urimbye ni njye niba ubona ntarimbye ubwo nta bindi bicanyo bikurimo haleluya nicara muri salo yanjye nkabona niyo ya mbere kumbwira ngo iyawe irakaze reka da reka reka icyo gicanyo kindimo kinyereka iyanjye ko ari ikaze haleluya kunyereka amasahane yanjye yawe se yawe sinyabona ayanjye ikindimo kinyereka ko ndi uwa mbere ufite ibyombo byanyu bya mbere mana ishimwe haleluya biragoye murasenya kwifuza ibyawe kuko igicano kiri muri njye kinyuzwe n'ibyo mfite murasenya nshaka kubwiriza nkuriya kuko niyo mpamvu uri muri njye ari muri njye mbwiriza nkanjye haleluya uzi abantu bari mu gicaniro nyamvuga ubuhamya bakabukosora kandi bari ubwanjye wari kuvuga gutyo nari kuvuga gutyo niwe wabinyuzemo bicaniro byawe bigashaka gukosora inzira yanjye bintu nanyuzemo haleluya umuntu akaza agashaka kunkosorera umugabo batararana hari uko njijizi bahumva ibicaniro haleluya amena mani shimu reka tumwitubahire abana banjye tugakundana babuze kunyanga mbaraza ku muhanda bazanyanga mbaraza kuri Dodoma ntibibaho ibiri muri wowe Kristo ari muri wowe ahora kwereka ko ibyo ufite ari byo bya mbere kuko ahora ari uwa mbere mu buzima bwawe akwereka ko ubuhanga bwawe nta uburenzi kuko niwe muhanga uri muri wowe girira icyizere uri muri wowe haleluya ahora kwereka ko amafaranga uhembwa akazi iyo wagiye kwifuza y'abandi watewe ahubwo mufashuri muri wowe agufashe kujera yufite amen ahora kwereka abagore bibizungera ariko umurabona hari uwanduta ntawubaho ubwo uraje uvuga ngo kana karakuruta icyo ni igicaniro nacyo ntabwo ubicaniro ikindimo cya Kristo kinyereka ko ndi uwa mbere kandi bose bari inyuma haleluya ngo zirakaze bashingiye kukiza urwanya nirwo rukaze mura nsabwa uri muri njye makujera ibyo mfite ko nibyo wabonye nshoboye makujera ibyanjye haleluya umuhamagaro wanjye nyigisha uko nkubamo ko ninjye wawuhaye amavuta wampaye nyigisha kuyajera ko ninjye wayahaye haleluya mura mbona ibyanjye kugira ngo rero isi itanere ubwoba mura nyibwira ko nyiruta kuko na bibiri irambwira ngo yamenye kera isi itarabaho isi nyereka ko induta gute haleluya gasanga umuntu ntararyamye ngo yagiye mu rugo rw'umuntu ngo bafite indabo nziza ibyatsi hegone ngo niziba nziza ngiye imboga nzatera imboga zibe nziza hari ikindi wasanga nawe ateye imboga zitaba nziza ubwo afite umuhamagaro w'indabo reka ngane mu mboga haleluya ibyo nibintwara umwanya amen uko niko basenya ibiki amen haleluya haleluya gicano kiri kwereka urugo rubi watewe mpamvu Kristo yarukuzanyemo nuko akwizeye haleluya amen haleluya cyerekana ko abana bababaswa nge nigeze kumara igihe abana banjye aribo baheruka mu ishuri ndavuga nti oya uri muri njye n'uwa mbere ndahaguruka ndasenya haleluya ndasenya ndashwanyuza abana batangira kuza
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mukobwa wanje rimwagiye mu amisi bicaniro birahaguruka. Umwana w'umushumba ntajya mu amisi nimumva bari injyo z'ubwiza bwe. Mureka mugezeyo. Hallelujah. Mana ishimwe. Amen. Tugiye gusenga. Tugiye gusenga. Ubwire Imana ngo Mana ibindi bicaniro byose byancometsemo bishiririre ijoro. Bishirire kandi ubishiririze. Ubishiririze byaba byaturutse mu nkuru wabwiwe bigishirire byaba byaraturutse ku gikomere bagukomerekeje gishirire byaba byaraturutse ku gasuzuguro wasuzuguwe cyo gicano gishirire gihora kikwibutsa gasuzuguro nikikwibutsa neza y'Imana gicano gihora kikwibutsa ko watsinzwe nikikwibutsa aho watsinze gicano gihora kikwibutsa kuhembwa make kandi agutunza kurere yabana gicano gihora Gihora kikwereka ko bigucanze kitarakwereka igihe rimwe wanesheje. Ibyo bicaniro bigira bite? Bishirire. Bigira bite? Haguruka, haguruka. Uyu mwami wanjye reka mbabwize ukuri, nubundi nsoze. Umwami wanjye nigeze namubona, naramubonye. Ndamubona, nari ndi kurira cyane mbona ibintu bikaze. Kristo arambwira ati tuza mwana wanjye, uramfite ndaje nkwereke. Ndaje nkwereke. Haleluya. Yo mana ndayibona cyuje rifite ndi kwibaza se mana. Ha hantu magume aya mafaranga nari mfite ahantu naguze mu kwizera. Mbahameza ne ngomba gutaha miliyoni hafi 10 na. Uwo muntu aranyemerera haje ndi kuhagura ahita mu kwezi. Kwezi ngomba gutanga miliyoni 13. Mbaza Kristo ngo bigende gute? Kono umukecuru namaga namuga ntumva umukecuru nta byatsi byawe natwaye tariki ni yuzura ntayo uzansubiza make naguhaye ubundi nanjye usubize ngo usubize byatsi byawe nta nibyo napfuye urumva ikintu wabujije amahoro undimo mwami yumvisha ko nihagaze harambira ati mwana wanje ndaje njye kuba numva umuntu arahamagaye arambira ngo Imana irambiye ngo mbyuke ngo njye kuguha amafaranga mfite nibanguka ubwo banguka Ntabwo ari hano mu Rwanda ari hanze ngo kuraho umufuka gutya mu gashakoshi ngo harimo 300 ngo ryamyijwe ramuga ngo sinakubwiye ngo ubyuke ugende nigeze nkubwira ngo ufate ugende ariko kunindira byuka ahubwo ugende aho wayabitse aragenda ajya kuri konti hariho nka bitatara binzanira iyo ni Imana mu gitondo umuntu arampamagara ramuga ngo Imana ndambwiye ngo nge nguha amafaranga n'Imana ngo umugishe buri wa mbere habona magana muri uko kwezi kuzuye nyamo yose amen haleluya iyo yayamaye mu kwezi nisho akurangiza umwaka itarama igicere amen haleluya tumuyicubahiro amen iyo ngiyo iyo yayamaye mu kwezi nisho akurangiza umwaka itarama igicere kandi hora yitwa Imana yanjye Iyo ngiyo yakubakiye inzu nishobora kukwimisima yo kuyisana. Iyo niyo yaguhaye abana ukabigisha amamiliyoni nishobora kubima akazi. Haleluya. Tuyicyubahiro. Mana ishimwe. Ndiwe ndakubwira ngo wowe igirire icyizere ukurimo gusa. Ntabwo irobanura ku butoni. Yabahaye akazi. Inayo yabakuraho nawo kakajyaho. Haleluya. Yabazamuye uyu munsi yabirukana nawo kazamurwa. Iyo niyo ngendana nayo. Haleluya. Yanzamuye kanyigisha kwi Bibiliya ntarize Sunday school niyo tumye abandi batayivuga. Haleluya. Mana shimwe ikora uko ishaka kuko yitwa ndiho. Haleluya. Haleluya. Yanze kongora business niyo yampera umugisha mwivuga butumwa. Haleluya. Yavuze ngo abandi bagabo nyina abandi bagabo bari mu ma business uwanjye agomba aramperekeza tujye kuvuga Yesu nanjye muherekeza ajye kuvuga Yesu kandi turiho tubaho neza turabakiri wacu uzaza udusure nitwe dukaze Amen amen Haleluya Amen Haleluya Amen Samuri biganzo cyo Subira muti mwami Yesu Mwami Yesu Vuga uti mwami Yesu Mwami Yesu Nciye bugufi imbere yawe. Nciye bugufi imbere yawe. Menye kutarobanura ku butoni. Menye kutarobanura
Nzamuye bino biganza byanjye. Ngusabye imbabazi. Aho nakubabaje. Ibyaha byose nakoze. Bikankura mu mutima wawe. Mbabarira. Uri Imana itarobanura ku butoni. Ijambo ryawe n'ukuri. Ntabwo urobanura ku butoni. Ibyanyinjiyemo bikanandukanya n'ubwiza bwawe. Bikanera gukora ibyaha. Uyu munsi ndabyihakanye. Njyewe ndabyihakanye. Mfashe umwanzuro. Kubwi ijambo ryawe. Yohana 15. Umurongo wa 5. Nimba muri wowe na ukaba muri njye. Nzasaba icyo mushaka nzakibona. Kandi nacyo nashobora. Atari wowe ukishoboje. Nacyo nageraho. Atari wowe ukingejejeho. Iby'ubwenge bwambwiraga. Iby'abantu bambwiraga. Iby'indi myuka yambwiraga. Bitari muri wowe. Aka kanya. Mbisabiye imbabazi. Amajwi yose numviye. Ndayihakanye. None hanjye Debora. Mfunze umuryango. Nafunguye. Dayimoni zikinjira. Satana akinjira. Abakozi be bakinjira. Bakahindura ibitekerezo byanjye. Bakamindura mu mutima. Nkumva naniwe. Nkumva nararenganye. None ahangaha. Iyo miryango ndayifunze. N'izina rya Yesu ndayifunze. Nje Debora mfashe umwanzu. Kristo. Bari wowe muri njye. Bari wowe muri njye. Bari wowe muri njye. Bari wowe muri njye. Fata icyicaro mu mutima wanjye. Fata icyicaro mu bwonko bwanjye. Ibindi byose bisoke muri njye. Ndinjira mwishi y'umwuka. Mana y'umuriro. Wangize umuriro. Ndi muri wowe. Mpinduka umuriro. Uri muri njyewe. Tukaba umuriro ukongora. Wowe nanjye. Dukongore. Buri gicaniro cyose. Ibicaniro byose. Abadayimoni bacanye. None ndabisenya. Ndabisenya. Ibyanyuze mu matwi yanjye. Byanyuze mu kanwa. Byanyuze mu bo mbana nabo. Byanyuze mu bo ngendana nabo. Byanyuze mu bitekerezo. Buri gicaniro cyose. None ndagisandaje. Ndagisandaje. Mu izina rya Yesu. Mana y'umuriro. Kongora. Kongora. Kongora ibicaniro byose. Bituba ku bwami bwawe. Ibicaniro byose bindimo. Bituba ku bwami bwawe. Bitagwesha icyubahiro. Ibiri mu rugo rwanjye. Ibiri mu bantu banjye. Ibiri mu kazi kanjye. Ibiri mu bana banjye. Buri bicaniro byose. Uyu munsi ndabisenya. N'izina rya Yesu ndabisenya. N'izina rya Yesu ndabisenya. Rito. Senya, senya, senya. Cyaniro by'ubwibone, ibicaniro by'ibyaha, ibicaniro bipfuye, ndabisenya mu izina rya Yesu. Ibicaniro by'amagambo, ibicaniro byo kurobanura, ibicaniro by'amashari, ibicaniro byose ndabisenya. Ibicaniro cyose, buri gicaniro cyose. Aya la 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 bo ndagishiririza mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Gishirire, gishirire. Cyari cyafashe umwanya mu buzima bwanjye. Gishirire mu izina rya Yesu. Ndasenya, ndasenya. Ibituba ku bwami bw'Imana bindimo. Ndasenya. Ibituba ku bwami bw'Imana mu rugo rwanjye.
Rebo tokoria bababa. Ibyo byose ndabisenye. Mu izina rya Yesu ndabisenya. Ibitubaka Imana mu kazi kanjye. Ibitubaka Imana mu baturanye. Ibitubaka Imana aho ntuye. Aka kanya ndabisenya. Buri gicaniro cyose ndagisenya. Ibicaniro by'abarozi. Ibicaniro by'abarange. Ibicaniro bantongereye. Ibicaniro bancaniriye. Ndafatiye umwanya mbisenya. Mu izina rya Yesu ndabisenya. Ndahamagara umuriro. Hamagara umuriro. Hamagara umuriro. Hamagara umuriro. Imana y'umuriro. Bimenyekane mu rugo rwawe. Bimenyekane aho ukorera. Imana y'umuriro. Imana y'umuriro. Bimenyekane mu mutima wawe. Bimenyekane mu bwonko bwawe. Imana y'umuriro. Mana y'umuriro. Twika, twika, twika. Mana y'umuriro. Kongora buri gicaniro. Mana y'umuriro. Redo brava izo kere barabaye basiya babo. Buri kimwe cyose Satani yacanye mu buzima bwawe. Uyu munsi nakizimya. Icyo inshuti mbi zacanye. Uyu munsi ndabizimya. Iby'abaturanyi bacanye. Uyu munsi ndabizimya. Mu izina rya Yesu. Aho nashatswe ibyo bancaniye. Uyu munsi ndabizimya. Buri bishaniro byose. Mwami ndabizimya. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Alleluia, alleluia. Reka duhe Imana yacu icyubahiro. Alleluia. Tugiye kuvuga ngo ngerageza gukora ibyiza. Ariko nkashiduka ibibi nabiguyemo. Igicaniro kintera gukora ibibi. Nona kiranduke. Alleluia. Tugiye kuvuga ngo umuvu w'amaraso ya Yesu gitembane. Nikizagaruke mu buzima bwanjye. Ikinera gukora ibibi. Ikinyuzeho nkashiduka nacumuye. Unyuzeho nkashiduka nacumuye. Inkuru numvishe nkayicumuriramo. Sibyo? Igikorwa kigiye kuba nkagicumuriramo. Sinabyutse ndi bucumure ariko nkarara ncumuye. Ibyo bicaniro bitembanwe. Bitembanwe. Ibyo Satani yaduteze. By'abakozi be baduteze. By'abadayimoni. Abakozi ba Satani bari batugose kugira ngo batugushe mu byaha. Umuvu w'amaraso ya Yesu batembane. Mu izina Data mu izina rya Yesu. Tuhamagaye umuvu. Turihuza n'umuvu w'amaraso yawe. Umuvu w'amaraso ya Yesu. Utembane, utembane, utembane ibicaniro by'ibyaha. Ibicaniro byose by'ibyaha. Mu izina rya Yesu. Igicaniro kiri mu maraso yanjye. Kintera gukora ibyaha. Mu nkuru numvishe nkacumura. Mu byo ntekereje nkacumura. Mu byo ndose nkacumura. Mu byo neretswe nkacumura. Mu byo numvishe nkacumura. Icyo gicaniro kiri muri njyewe. Aka kanya nigisenyuke. Aka kanya nigisandare. Mana y'umuriro twika. Mana y'umuriro twika. Mana y'umuriro kongora. Mana y'umuriro twika. Mana y'umuriro twika. Mana y'umuriro twika. Mana y'umuriro kongora. Mana y'umuriro kongora. Buri gicaniro cyose gikongoke. Mu izina rya Yesu gikongoke. Mu izina rya Yesu. Ibicaniro bintera gukora ibyaha. Binyiziringisha mu byaha. Bituma mba mu byaha. Aka kanya umuvu w'amaraso ya Yesu bitembane. Umuvu w'amaraso ya Yesu bitembane. Umuvu w'amaraso ya Yesu bitembane. Amaraso ya Yesu bitembane. Data, data, data. Ndakwereka abakozi ba Satani. Abakozi ba Satani bangose. Aka kanya amaraso ya Yesu batembane. Bave ku buzima bwanjye. Bave mu rugo rwanjye. Bave mu bana banjye. Bave mu muhamagaro wanjye. Bave aho nsengera. Mu izina rya Yesu. Buri mukozi wa Satani wazanywe no gucana igicaniro. Aka kanya tembanwe n'amaraso ya Yesu. Aka kanya njyanwe n'amaraso ya Yesu. Umuriro w'amaraso ya Yesu. Umuriro w'umwuka wera. Ubatwike ubakongore. Mu izina rya Yesu. Urakoze mwami w'abami. Oh. Amen. Subira muti uyu munsi ndabohotse. Vuga ngo uyu munsi ndabohotse.
vuga ngo uyu munsi ndabohotse nsohotse mu bicaniro by'abantu nsohotse mu bicaniro by'abakozi ba satani nsohotse mu bicaniro by'ikuzimu uyu munsi ndabohotse nicometse ku gicaniro cya Kristo nicometse ku gicaniro cy'umwami wanjye nicometse ku gicaniro cy'ijuru nicometse ku gicaniro cyo kuramya Imana ibindi bicaniro byose uyu munsi bisandare uyu munsi bisandare aho byari hose aho byari hose umuvu w'amaraso bitembane umuvu w'amaraso ya Yesu bitembane aho byari mu rugo rwanjye aho byari muri famiye yanjye aho byari aho nkorera aho byari mu muhamagaro aho byari muri konte zanjye buri gicaniro cyose uyu munsi gitembanwe uyu munsi gitembanwe uyu munsi gitembanwe uyu munsi gitembanwe nye Debora ndabohotse nye Debora ndabohotse n'izina rya Yesu ndabohotse ninjiye mu migisha yanjye vuga ngo ninjiye mu migisha yanjye ninjiye gusarura ninjiye gusarura uhereye nonaha mpuye n'imigisha yanjye mpuye n'abanyamugisha banjye n'izina rya Yesu amen amashimeshwe.